Paul, turwana muri Nabona koko. Ah, papa. Aba bana koko Papa, nzabakorera iki? Mbega ibyishimo byukanye! Nzabakorera iki koko? Uyu munsi uri burye kubera ko nishimye. N'icyana nibyariye cyabaye igisazi kubera ibiyoga koko, kubera ibitabi koko. U Rwanda mureba. N'agasambu Kugira karasize. ubwoba. Ya nka yanjye yarasize nyirihira amashuri ngo kige. Gace yagiye kuko ngo abanze kuntumurira, uri kunsakuriza. Noneho ntabwo uzi iyo ugezeyo utagize ngo Inspector Fande Muhoza. Nta ntugakabye ariko. Narenze kuko ntabwo yakumva. Umunsi umwe tuzajyaneyo tujye kureba Njyewe nageze namureba, nibuka ukuntu cyagenda bakubise ku ishuri baranyirukana. Nawe wagiraga Ndebye urugomo. ukuntu ameze numva binteye ubwoba. Nawe wagiraga urugomo. Ariko ntabwo wanywa ziriya nzoga n'itabi ngo Aha kubyibuza warabiretse? Ayo, ubu narabiretse. Mva no mu maso ugenda akaza amamagara gace. Ariko Mana yanjye, agahinda ni kwica we. Ariko Agahinda ni kica we. Papa, ibi ni biki nambaye? Abagabo Ibi barabona. biki? Njyewe rero, njyewe kugira ngo nzajye nkomeza pe nabi. Ubyara nabi ugasaza nabi. Njyewe nginda y'ababyaye yivamo, iyo ivamo burundu nkamenya yuko yavuyemo. Ririya jwi ryawe ngo kuki kuki, ntabwo nibazaga ikintu uri kuvaho nkabona ari itabi koko. Tumunele baju, tumunele baju. N'ubu ntukiribata, n'ubu ntukiribata. Ubwo ntabwo nkibigeraho. Iyo ivamo nkamenya kuko yavuyemo, njya kunesha umutwe gusa, eh? Nabisekera ngo bisekera abana ngo bisekera. Cyane giki? Nabakera amenyo ni mwisekera. Papa, cyane giki? Dore mbuzi. Iriya ni ruhaya, iriya ni ruhaya. Tekereza. Ni isekurume yego byina Rwanda mureba ubukira. Turi haruguru yo kwa mukecuru yari yahamaye ngo mpahinge imboga, ngo numvaga bari abahungu bo kwa musilamu bari Kumbere bya bindi wambwiraga n'ubundi bya bindi wambwiraga, ariko se shaho abahungu ba mwisilamu bambwiye ngo noneho bamfashe ngo nagiye ngo nabataye ngo bankuramo umwuka. Oya, ahubwo umva akantu, umva ati ngiye kugushyiraho, mfasha uzamuze nabo, ahubwo bari inshuti zanjye. Ahubwo se mperutse kwanika ipantaro ku bunani barayanuye, nawe nanjye nari ndi kuvuga ati n'ubundi umwanzi w'inshuti yawe nawe aba ari umwanzi wawe. Ariko ntabwo ntimukagire imyumvire Kandi urebye ibintu bankoreye, bayanuye ariyo myenda mfite ku bunani nari nateguye. Ariko nawe Nirirwa ndyamye. Nawe ntabwo wari uzi ko ndi inaha. Ntabwo nari nzi ko uri ino. Ahubwo se wavuye ku ishuri ryacu? Cya man, maze igihe kitari kinini ko ariko uza nkaguha akayambaro ko kujyana mu minsi mikuru aho kugira ngo mubeho mukingiranye. 10,000 byanjye nari mbiriho, kandi ndabizi wari wakubiswe uryamye nawe nuko ntabwo Oya, arahagaze cyane. Oya, mu rugo urumva bagize ukuntu bigenza, baga ya ruhaya, mbega banateka agaceri. Yaruhaye barayibaza? Barayibaza. Gusa barayimazera wa mwana wawe n'abaturanyi. Twahayeho abaturanyi. Sinkambuza umutekano, sinkambuza Ariko amahoro. Iriya nizi kubyina kukurusha, papa. Sinkambuza amahoro. Wowe nta kintu uzi. Ni mu gifura, ni mu Sinzi n'ikintu gikarabaga umuke mwabaye ba rutumivu, eh? Turamaze. Muryamiraho ko mwakanyoye ibiyoga muraza mukabandarara. Ako papa, narakubwira hano nkushyiramo inkonji 10 z'umutwe. Mana yanjye, Mana. Bari abahungu ba musilamu ntabwo duherukanye. Maze iminsi ndi Kigali, nagiye muri Genesis, ariko ubwo nagezeyo naje mbona ko nyine natandukanye nabo, nza ntabyiyumvira kubireba ntabwo umusore nkanjye, eh. Ariko nani nibyo nari ndi kukubwira. Nambara neza. Nayo bazayitwara. Ariko nanone kuko nateguye urugendo, mu gitondo ndagenda, urumva ntawe bakitwariye. Nijoro rimwe bagutungura bari abahungu. Ntabwo byantungura. Ahubwo mva ngewe ubufasha ndi kugusaba aka kanya nkubonye neza n'ubundi aribyo natekerezaga. Nawe navuze ngo ndagera iwanyu ndebe nimba uri, ariko ninsanga utariyo mbasabe nimero zawe nzakuvugisha. Ndakubwira ngo saa izi ngizi ngiye kwa Musilamu kumuneka, ndagira ngo ubwire bande, umubwire uti dukurikirane bariya abantu karitsiye ntibaturyama. Sangiwe sa. Wakinkubise se ukajya gufunga, wakinkubise ukajya gufunga ngaho nyine n'ubundi watwishe duhagaze aho watugurishirije amasambu yose ukayamara n'ubundi nyica kugira ngo ikirego cyawe sinagitwaye kuri polisi. Urumva Nagurishije Ubugegera bwawe bwo kutugurishiriza nagurishije amasambu isambu wangegera. Nshaka kubarinda ngo amashuri ngo mwige amafaranga Amashuri murayarya. Wigize uturira, watubwiye ngo niturireke twinywere urumogi, turarunywa. Areka namenye ko basigaye bagera no mu nkambi. Umva nkubwire basi, wishyaka gutanga amakuru kwa Fande Muhoza, manzi mpuze nawe ari abahungu. Reba ukuntu Erega abana Umusilamu ameze ariko. Ngewe Musilamu ukuntu namubonye yanahinduka pe. Umusilamu ureba ukuntu ameze, nawe ubwo yataye umutwe, ntakiri umuntu, yarasaze, ariko umusilamu urabona adashaje nabi. Ruhimba barira rwose, mbere y'uko uwatanga kuri Afande, manzi umuze nawe turebe icyo twakora. Basi tubanire mu nshuti, niba bariya ni inshuti zanjye, nawe uriya ni inshuti yawe, ni Afande uriya uri muri gereza ari kuboreramo, si wowe wanyibye. Nanjye ni inshuti yanjye, nanjye nananiwe kwihangana, urabizi nanjye ndi umurasita, unyibye ntago wameza. Niwe rero nafatanye iki igihanga, kandi aya nyuma niwe wari uri kuyarya. Oya, noneho uzi ikintu ngiye gukora? Abahungu ba Musilamu bazi. Umva ikintu ngiye gukora, Afande tugiye kuganira, urumva, turebe ukuntu uriya mujene wawe bamurekura, ahasigaye nawe bari abahungu be witonze kubatanga. Umva sori, umumbarize ngo za dreads barazogoshe, kuko nazo narazishakaga, nshaka kuzishiraho nanjye nkaba umurasta. Ahubwo wowe ntabyumviye sha, reka nkucike, ubwo turaza kubihuza gutya, ngiye kubikora. Ntarebe nyine, ariko mbabarire ubikore nk'umuntu wanjye, nk'inshuti, numve. Ndagerageza pe. Ariko se ubwo uvuye kwa Musilamu ntacyo umubwira? Oya. Ariko kariya gasaza nako ushaka nkubwire, bariya abahungu niba bafata namenye ko arega iyo bibye bamushira, nukamubona ubwira akakubwira ngo ego yo bibye barasangira. None agenda amakuru yazi, uzabibwira Fande, nanjye niduhura ziriya dreads bazazimereze n'umujama wanjye mbone bamufunga. Cyangwa nkuza ngende nzane ziriya dreads kwa Fande Muhoza, arizo nkuha, aho uriya mujene bamurekeremo. Bamurekeremo. Ariko se shako n'ejo bundi nabonye bari abahungu baje n'imihoro, ntabwo muzehe yakubwiye icyo byuma bafite muri izi minsi? Yabimbwiye. Mbabarira rero. Bafite injomba byuma, uzajya ugenda neza nawe, uzajya ushiramo undi ugondeke. Mbabarira. Urumva? Mva nkubwire. Ariko Rohi. iyi phone yanjye ubona gutya nibanga ukinkoraho ihita isoni. Rohi, umva nyine nkubwire, fasha. Utabigambiriye. Fasha bari abahungu, ubanze umpuze nabo nkwereke deal. Ntari Kandi bikabisa. Kandi ziriya dreads ndazigushakira, sibyo? Ntari. Sawa, Ubwirira papa. Fande rero. Yego. Si wibagirwe. Ntaribi rwose, ntabwo ndi Kandi nanjye rwose tubaye inshuti, hari ukuntu nanjye mbona amafaranga nazagira gutya tukagira ukuntu kibazo tuba inshuti. rwose, nta kibazo. Sawa. Sawa. Ni akazi kawe ikirego. Ngurira ikibanza. Ikirego cyawe kiri kuri Ikibanza kigurisha barakinywera. Kaze mpamagare mudugudu yenda ngo akujyane kuri polisi kugira ngo ibyawe ntitubizi. Wanyishe ko ubundi napfuye mpagaze, kugira ngo hari urupfu rurenze urwo watwishe. Yewe ninde yababye yibamo? Umva nkubwire. Utongere. Umva nkubwire. Mbabarira. Umva nkubwire njyewe. Utongere. Nuwebeshye ukanadukandagira mu nzu uzaba ureba. Aro, aro, nimuntabare kabisa ngo abana bamere nabi. Umva tukubwire wowe. Abana bamere Uzibeshye utongera kutugarukira abana mu nzu. bamere nabi benshi. Urumva, fata intuzu ujya kuvoma. Akira, ajya kuvoma. Kubera inzoga, kubera inzoga. Iki ni igiki wowe? Iki ni igiki? Ntabwo mbizi, niwe ukizi. Subira mu nzu wa gicucu, va mu nzu wa Iwanyu gicucu. baragenda we ngo wamuzingi. Iki kintu nicyo papa yaduteze. Ukanyizira, ukanyirukanira iwanjye, ukanyirukanira iwanjye. Iyo nzu ngo mwarayubatse, mwabazinga mwe, mwabasengeye. Ngwino tujya mu nzu. Nubatse inzu y'ibitanda 20, ariko mwebwe Genda. nimubona. Genda, tuva imbere. Tuva imbere, wagigeraho uzongera kutugarukira mu rugo wagisa gusa. Haba. Inyana z'imbwa z'abana ngo zindajoro ngo niziza ngo zinkubita koko. Ngaho da, wowe se bite? Ngubu naragatoye, mudugudu naragatoye. Abana ni abanyanzoga, ni abanyarumogi, baraza bakandajoro iwanjye bankwita. Ubu ngubu akaguru bagahenzuye. Ni karibu rero, icara, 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 nzana agatebe tubiganireho. Fasha, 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 fasha. Ndagufasha. Ndababaye, ndababaye. Akaguru bagahenzuye, bagakoze. Nkabwira, mbwira kagira inkuru. Byagenze ute? Umva rero. Kurira. Ni ukuvuga- Kurira uri Ni kurizwa n'iki? agahinda kesi, ni agahinda kesi. Inyana zimwe z'abana, z'abana, z'abana mana.